ibihe byiza kuri mwese mwese yabakurikiye televiziyo Rwanda twizere ko muri bose mukomeje kumererwa neza twizere ko uyu munsi wa kabiri w'icyumweru wababereye mwiza n'ishusho uyu munsi nk'uko umaze kubimenyera aho tugaruka ku makuru mamaze kurikira isambiri ariko noneho tukongeramo ubusesenguzi kuri izo nkuru zitandukanye ziba zimaze mamaze gukurikira mu makuru y'ururimi rw'ikinyarwanda isambiri zuzuye nge ndi Gloria Mukamabano kandi umaze kubimenyera simba ni njye nyine mba ndi kumwe na Cleophas Barure twahaye ikaze Barure yakoze cyane wiriwe neza amahoro amahoro turi kumwe kandi na Maurice Uwera Maurice wiriwute biragenda Gloria kadusuze n'abadukurikiye yego isho y'umunsi kuri wowe yaranzwe n'iki well harimo ino nkuru y'ubutabera yaka kanya ya kibaruta ariko navuga ngo inkuru y'umunsi kuri njyewe ni Rwanda ya mu Bufaransa mu minsi iri imbere yego ngira ngo kandi iyo nkuru ntanubwo ari ngira ngo iyo nkuru iri muri zimwe mu nkuru turi bugarukeho aho bifite aho bihuriye n'umuryango wa francophonie barore wowe ishusho y'umunsi yaranzwe n'iki yamaze kubivuga ni inkuru y'ubutabera urubanza rwa rumaze igihe amezi abiri asaga amezi abiri ni Rwanda ya zajya i Paris ni ariko ni igikombe cy'umupira w'amaguru cy'abagore ku mugabane w'Uburayi arije usanga tuvuga yo hari imikino y'umupira w'amaguru y'abagabo gusa ariko naho hari imikino kandi ubona hari n'amakipe nabonye batsinda kandi batarewe na mu cyiciro kimwe yego nibyo iyo ayo namwe makuru yaranze ishusho y'umunsi haba kuri barore ndetse na Mohesuera bitavuze ko kandi hari nanda tandukanye na ushobora kuba wakurikiye turahera kuko nko ku nkuru bari bagarutseho urukiko rwa rubanda I Paris mu Faransa rumaze gukatira imyaka 20 igifungo Laurent Bukibaruta nibidushobokera turahamagara mugenzi wacu Jean Damascene Manishimwe amaze hafi amezi abiri asaga akurikirana uru rubanza atubwire uko byari bifashe mu rukiko ariko anagaruke ku bihe by'ingenzi byaranze uru rubanza ukimara kumva yuko wenda mbere yuko tuza no guhamagara Jean Damascene Manishimwe ngo aduhe neza ishusho yuko byari byifashe cyane ko mukanya yarasubiye n'ubundi mu rukiko kugira ngo akurikire nyuma yo gutangaza icyemezo cyangwa se imyanzuro y'urukiko ibindi biba bigiye gukorwa mbere yuko tumwakira Maurice ukimara kumva yuko Bukibaruta akatuye imyaka 20 wowe wabyakiriye ute warubyiteze ute navuga ngo bitewe n'uburyo ki urubanza mu mizi rwagiye rwumvikanamo abatangabuhamya batandukanye byanga bikunda ubutabera bwagomba kugira icyo butangaza bwagombaga guca umurongo kuko hari ibimenyetso bifatika byagiye bitangwa n'abatangabuhamya batandukanye ariko nanone bikaba byarasabye ubushishozi kuko urubanza rubera mu birometero 1000 bingahe rimwe na rimwe abatangabuhamya baraho ibyaha byabereye batarigeze bagira umwanya wo kugaragara mu rukiko agakoreshwa iya kure asaba inyurabwenge asaba ubuhanga no kumenya mu by'ukuri kwanariza ubuhamya butangwa guhuza n'ibimenyetso kumva iby'abashinja n'abashinjura nyuma rero buriya y'icyemezo umucamanza bayafashe nge nta kintu nkunze kurenzaho bavuze n'ubutabera buratanzwe imyaka 28 irashize genocide yakorewe abatutsi ibaye mu Rwanda barore si mu Bufaransa ndetse no hirya no hino hari ibihugu byinshi bigicumbikiye abasize bakoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ariko nanone ubutabera nicyo bumara icyaha cya genocide ntigisaza barore nicyo ngira ngo nibwo butumwa buri inyuma y'urubanza nkuru ubutumwa buvuga ngo yaba imyaka ingahe wihishe yaba imyaka ufite se twagiye tumubona n'ubu badukurikiye kuri televiziyo ngira ngo nuko amashusho ayo nabonaga ku munsi w'ejo aza mu rukiko bamusunika mu kagare wabireba ubirebeye mu marangamutima y'umuntu utazi ibyabaye wavuga ati se uriya muntu ku myaka ye ni iki ariko ni icyaha nagiye mbona n'abanazi no mu myaka ishize bababuranisha ku myaka 1998 muri urubanza rwa Pol Pot muri Cambodge muri urubanza rwa Pinochet wenda mwebwe
abadukurikiye bamwe si twese ariko harabarwibuka Pinochet yaburanaga ari umusaza ku buryo ubireba ku myaka runaka ushobora kuvuga utari ku uyu muntu n'ubundi iyo murekera ariko iyo murekera ni ku ruhande rw'utazi uburemere n'ubukana bw'icyaha umuntu abakurikiranyweho hari nabandi icyaha cya genocide cyane icyaha cya genocide hari nabandi bavuga bati nubwo yabasigaje umunsi umwe nibura tumwumve tunumve ko nibura afite n'inkomanga ku mutima buriya rega ubutabera si umubare w'imyaka gusa yakaswe ni muri zira nkiko bakunze no kugaruka ku kintu cyo gushaka no gukurura amarangamutima y'uburanishwa bamubaza bati gerageza utekereze kirya gihe uri perefe hari abana banganaga n'abawe wari umubyeyi muri bene ziriya manza bakundagaruka kuri icyo kintu cyo kugira ngo barebe niba uyu muntu ashobora no kugira n'umutima w'ubumuntu uvuga buti ndumva nkomanzwe ndumva nsabye imbabazi nzisabye sinshingano z'ubutabera cyangwa wenda ni inshingano zabwo ariko imyaka 28 uvuze irashize message irimo cyangwa ubutumwa buri inyuma y'urubanza nkuru no kuvuga ngo nabandi bari ahandi buriya mumenye ko cyangwa bamenye ko icyaha kidasaza n'ubutabera bwacyo ro ntibusaza bushobora gutinda rimwe na rimwe nabakifuje kuba baramwumvise cyangwa babonye n'icyo gihana katiwe bakaba bamwe batakiriho baragiye abarokotse genocide bakaba bamwe baragiye batabaruka batanamenye kuyu muntu yageze igihe akabibazwa ariko uko biri kose hari abahari bashobora kuvuga bati nibura nubwo yari yagiye nibura nubwo tutamubonye aburana ariko bakumva bararuhutse 20 rero ni myinshi ugereranyije n'imyaka afite nyine ariko kwibuka ko ubushinjacyaha bwari bwamusabiye burundu ubushinjacyaha bwari bwasabye burundu ni myinshi ariko ntugire ngo ni na myinshi cyane ugereranyije n'icyaha cyangwa se n'inyota abahemukiwe baba bafite ariko nanone buriya mu kinyabupfura hari abo nahoze mbona bavuga bati rega mu kinyabupfura urebye n'imyaka afite tibura ni burundu ya bucece ariko ibyo ni iby'abantu baba bivugira yego barore ukomoje cyane cyangwa se unashimangiye ikijyanye no kuvuga ngo genocide ni icyaha kidasaza twari tunabikomojeho uyu munsi abakoze genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda bamwe baracyari mu baracyihisha mu bihugu bitandukanye ku buryo ndetse usanga no kumenya aho bari bitoroshye bahinduye amazina bahinduye ibibaranga byose ariko ngira ngo niko kazi k'ubutabera ariko niho turebe urubanza nkuru rwakoze genocide mu gihugu nk'u Bufaransa byerekana intambwe imaze guterwa mu butabera mpuzamahanga byerekana intambwe imaze guterwa mu kumva akababaro k'ibyabaye niko nabivuga byerekana ubutabera ko bumaze kwemera ko no ku rwego mpuzamahanga bushobora kugira icyo bukora cyane cyane mu gihugu nk'u Bufaransa naho ku bakoze genocide bari mu bihugu bitandukanye bahinduye amazina binagoranye ku butabera bwababona bo inkuru nk'ingi byanga bikunda nabo barayibona inkuru nk'ingi barayibona iyo ayibonye byanga bikunda nawe nubwo atagira uwabibwira ariko moral manzi ko hari ahantu bimukora moral manzi ko hari icyo bimwibutsa moral manzi ko hari umutwaro bimwibutsa ko afite atari yaturwa n'ubutabera kuko burya iyo ugeze imbere y'ubutabera ukaburana ugakatirwa uravuga uti ni urunguru nyine urarwemera naho ubundi aho hari hose byanga bikunda ubutumwa arabubona nibyo nababwiye ko nibidushobokera tuza kwerekeza i Paris tukavugisha Jean Damascene Manishimwe amaze amezi abiri asaga akurikirana uru rubanza turaza kumubaza anatwibutse ibihe by'ingenzi byaranze uru rubanza nigeze kwikomozaho haba Maurice haba wowe Barure mugaruka ku bijyanye na Rwandair mu minsi iri imbere ishobora kwizerekeza mu i Paris ibiro turabihuza n'inkuru ivuga yuko mu gihe imwe mu mbogamizi zikibangamiye ubucuruzi n'ubuhahirane hagati y'ibihugu bigize francophonie ari ubwikorezi bw'ibicuruzwa ndetse no gutwara abantu n'ibintu umunyamabanga mukuru w'uyu muryango Madame Louise Mushikiwabo avuga ko icyo kibazo kigenda gikemuka buhoro buhoro ndetse akemeza ko ingendo nshya zihuza Kigali na Paris zigiye gutangirwa na Rwandair
ari igisubizo. Les opérateurs économiques qui étaient à Libreville sont venus à Kigali par Rwanda Air. Plus de 120 personnes ont pris le vol de vendredi soir, c'est ça? Abacuruzi n'abashoramari bari bari Libreville muri Gabo baje Kigali bakoresheje Rwandeye. Abarenga 120 baje n'indege yo kwa gatanu nimugoroba. Ahubwo vuba hanga hazatangira ingendo za Rwandeya zihuza Kigali na Paris. Bizaba rero ari amahirwe akomeye ku bantu benshi bo muri Francophonie. Dufite abantu benshi bo muri Francophonie batuye mu burengerazuba n'uburasirazuba bw'Uburayi ndetse n'abava kure yaho ariko usanga ihuriro ryaba ari Paris. Urwo rugendo rero rwa Rwandeya Kigali Paris Kigali ruzadufasha cyane kuko nk'uko mubizi kwishyira hamwe kw'ibihugu ku rwego rw'akarere cyangwa se imigabane biragorana cyane iyo nta bwikorezi bwabo bwo gutwara abantu cyangwa ibyo Ça devient très très compliqué. Ni ibintu byakiranywe yombi n'ubuyobozi bw'umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bihuriye kuri ururimi rw'Igifaransa OIF ngo kuko bigiye kurushaho guteza imbere ubusabane bw'abaturage bwa francophone kimwe n'ubucuruzi n'ubuhahirane muri uyu muryango barurekere wafase uyu munsi ni tuvuga francophone uyu munsi urasanga noneho iri kubijyanye na gahunda y'iterambere ry'ubucuruzi ni gahunda yiswe mu ururimi rw'Igifaransa mission économique et commerciale de la francophonie ubucuruzi iterambere ry'ubucuruzi n'ishoramari muri uyu muryango wa francophone nibishya kubera ko umuryango w'ibihugu bikoresha igifaransa wari umenyereweho ko ibikorwa byawo ahanini byibanda ku muco niyo mpamvu ni inzu ndangamurage zitwaga inzu ndangamuco usangaga ari centre culturel d'échange centre d'échange culturel bijyanye n'umuco Beninois, Franco whatever wasangaga rero cyane cyane batinda ku muco n'ubufatanye bundi buriho bukaza bugana cyane mu bintu bigana ku kwigisha ururimi ugasanga baribanda muri mu burezi uburezi mu bintu by'umuco ariko uyu munsi isi uyu munsi iravuga ubucuruzi iravuga ishoramari ntabwo rero nibwira ko francophonie yasigara kuri ibyo by'umuco gusa kuwuteza imbere muri iki gihe abantu baravuga business baravuga ubucuruzi baravuga ishoramari baravuga inyungu turunguka iki mu buryo ariko buri konkret ntabwo ari turunguka iki mu kuvuga ngo twagiye i Paris nabo bazi Kigali ibyo ngibyo byagize igihe cyabyo uyu munsi ndagiye Paris gukora iki ni ndajya gukora iki umufaransa araza mu Rwanda we gukora iki ahangaha niho uwibuka ya masosiyete yabo ya kampani yabo ni Borore ni nyinshi ni za totari murazizi baravuga business nta n'igihe batayivuze ariko iyo byageraga ku rwego rwa diplomasi wasangaga francophonie ivuga ibintu bya demokarasi muribuka Sommet ya Rabaul irazwi cyane ugasanga baravuga ibintu bya politique na diplomasi bakabivaho bajya mu kuvuga umuco uyu munsi rero kuri ibyo ni ya politique ntibanakibivuga cyane byo kuvuga ngo muri abacu nitwe tubayobora mubanze mutubaze ntibakibivuga cyane ahubwo uyu munsi wenda iby'umuco birahari ariko hagezweho n'ikintu cyane ndakurikiye hari abandi bara business ndimo kugira ngo nunguke iki voilà Barura yavuze ati ni ibintu bishya Maurice twibutse yuko uyu muryango wa francophonie ugizwe na za leta ndetse na za guverinoma 88 ndetse abawutuye bakangana na 14 y'abatuye isi muri rusange ni mugihe kandi uyu muryango wihariye 16% by'umusaruro mbumbe w'isi ndetse na 20% by'ubucuruzi bwose ku isi mu gihe uyu muryango uri gushyira imbaraga mu iterambere ry'ubucuruzi mu buhahirane uyu munsi urasanga nyine nk'uko yarabivuze Barura ati ntabwo ari umuco cyane bari gutindaho diplomasi yahinduye isura tugendeye kuri iriya mibare nari mvuze birahindura iki muri uyu muryango no mu bihugu diplomasi yawe yahinduye isura kuko iyo component y'ubucuruzi ijemo hazamo no kuvana mu bushomeri benshi ababigiramo amahirwe n'urubyiruko niba ubona hano imbere mu gihugu kampani z'abafaransa tuvuze nka kampani nk'eshanu ziremereye Rubis Total Canal Borore abo bose bateranyije nk'abo mvuze sho gusanga batari munsi y'abakozi igihumbi bari gukoresha ubu bakakanye bafite n'abimiryango bari gutunga
So urumva rero ko niyo diplomasi yahinduye isura bitandukanye na reka nkuyobore ururimi rw'igifaransa ruduhuze rimwe na rimwe muri mu mwaka dukuje dukora festival y'umuco twiziza ururimi rwacu speeches zivuge mu gifaransa idrapo rizamurwe diplomasi yarahindutse diplomasi iragana aho navuga zindi block zo zimaze igihe zisibanira mu bucuruzi navuga nka block ya Commonwealth kuko yo iyo yivuze uhita umva business no muri forum zawe za mbere zabereye I Kigali za mbere zari business business forum so no kuvuga ngo rero francophonie nayo iri guhindura surtout approche kuri Afrika kuko approche y'umuco nibyo Afrika ifite umuco ariko hari na UNESCO ushinzwe ariko buri hari gucuruza ntimwibeshye ko batacuruje ahubwo ikirimo guhinduka kandi gishya ni ubwubahane yego ubahane ni ikintu gikomeye kubera ko nta gihe bitavuzwe ko les pays francophones karakarima ka Paris sinzi niba aba muri Commonwealth karakarima ka Bongereza ariko icyo kintu cyamaze igihe kinini cyane bakubwira ngo aha na hacu iyo bitagaro précaré urugero rworoshye wabwo muri Côte d'Ivoire ukumva neza kuri Paris kuri Abidjan waburi bitanemewe ko icyo gihugu kiri mu byo bitaga ingarigari zabo bikingi byabo bitanemeye ko wapfa gufata ku butunzi buhari ngo ucuruzanye n'abandi ibyo byahozeho ugarutse kubwubahane ariko reka tuze kugaruka kuri iyi nkuru barure na Maurice reka twerekeze I Paris nkuko nari nabigarutseho muri aka kanya Jean Damascene arabonetse dushaka kumuvugisha Jean Damascene Imana ishimwe wiriwe neza urukiko rwa rubanda I Paris mu Faransa rumaze gukatira Laurent Bukibaruta imyaka 20 waruhatubereye byari bimeze bite hanyuma nanone utubwire n'igikurikiyeho tweze gushaka kuvugisha batubya kugikurikirana ibikurikira yego n'ibyo bari n'ubwo ndacyarimo gushakisha abantu batubwire uko babyakiriye ku mpande zombi wenda warumbaje uti byakiriwe bite byagenze gute nuko urukiko nyine rumaze kwemeza ko Bukibaruta hamwe n'ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi ariko ikimuhamye cy'urukiko rwamuhamije n'ubufatanyacyaha mu gukora genocide n'ubufatanyacyaha byibasiye inyoko muntu ikijyanye no gukora genocide urukiko rwa kimuhanagwiriyeho muri aricyo byose kibeho Murambi Cyanika Kaduha gereza ya Gikongoro ndetse no kuri za bariyeri icyamuhamye ni ubufatanya gukora genocide hanyuma warumbaje uti byagenze gute byakiriwe bite nuko urebye ku ruhande rw'ubwunganizi bwa Bukibaruta ariho mpereye ntabwo bigeze bishima na gato ngire ngo batekerezaga ko yabona yagirwa umwere kuko tugerageje n'abanyamakuru benshi bagerageje gushaka kubavugisha abavoka be babiri abamwunganira babiri bose bahita bagenda bihuta cyane kamera basa n'abazikubita umugeri hanyuma ku ruhande rw'abaregera indishyi bo baravuga bati iki gihano ntabwo gihwanye n'uburemere bw'ibyaha bya Bukibaruta ngo ntanze urugero wenda nka wa muryango CPCR Collective de Parti Civil pour Rwanda uyoborwa na Alain Gauthier batubwiye rwose bati birababaje cyane kuba Bukibaruta adahamwe n'icyaha cyo gukora genocide muri biriya bice byose nari maze kuvuga hanyuma ikindi abo mu muryango wa Bukibaruta ukabona basaga naho biteguye hari ko baza kugirwa umwere hari uturitse ararira rwose avuze induru mu rukiko ni umukobwa wajyaga akunda kumuherekeza buri gihe yaje kuburana hanyuma Bukibaruta ahawe iminsi 10 yo kuba yajurira ubwo n'ubushinjacyaha nabwo bufite iyo minsi yo kuba bwajurira abashinjacyaha nabo bahise bagena ntabwo twabashije kubambabwira ntabwo twashije kubabona ubwo igikurikiraho wenda ni ugushaka abandi bo mu yindi miryango izayibuka n'abandi Jean Damascene Manishimwe ugeze kutubwira yuko mbere y'uko urukiko rujya kwiherera Bukibaruta yari yahawe ijambo mu byo yavuze iki yego Bukibaruta urebye ni nk'umutego yateze urukiko niko abahanga mu mategeko badusobanuriye yabambye kuvuga ati ndagira ngo mbwire abarokotse genocide ko ntigeze ngambirira kubagirira nabi ko nubwo ntacyo nabafashije ariko ntabwo mu mutima wanjye hari harimo kubaterera bica nyine iyo magambo yakoresheje
yavuze amagambo make cyane avuga nyine ko nawe yababaye cyane muri no myaka 28 ababazwa no kuba ngo ntacyo yafashije abitwaga batatu bitwaga muri Gikongoro abahanga mu mategeko rero bavuze bati hari akantu yashyizemo urukiko rushobora kuba rwakiza ariko asa n'uwasabye imbabazi kandi mu by'ukuri atari byo Jean Damascene mbere yuko nkureka ngukomeze gushaka impande zitandukanye mu makuru rimo n'ubundi utegura ni nkuru zitandukanye kuri uru rubanza watwibutsa ariko mu ncamake ibihe by'ingenzi byaranze uru rubanza cyane ko ari uru rubanza rumaze amezi birasaga Urugero uru rubanza rumaze amezi arenga 2 twumvise abatangabuhamya barenga 110 barimo abaministre 4 harimo abahoze ari abasirikare bakuru b'abajenerali icyagaragaye muri uru rubanza rero nuko kuba urubanza rubaye n'imyaka 28 harimo ingorane hari abatangabuhamya batabonetse kubera ko bitabye Imana hari abagiye bibagirwa ibintu bimwe na bimwe byababayeho banyuzemo umuntu akaba yavuga ko ari izo ngorane wenda zabonetsemo ibindi wenda tuzabibategurira mu nkuru tugiye gukora mu kanya ngire ngo mwandika Gloria nkashakisha abantu mu mpande zinyuranye kugira ngo batansiga kuko ndabona barimo binyakura bataha urakoze cyane Jean Damascene komeza uhatubere urakoze cyane ngira ngo rero byari ngombwa ko tuvugisha Jean Damascene arabisobanuye neza uko byari byifashe ndetse hari n'ibyagarutse wigeze kuvuga barura aravuga ati nyuma y'imyaka 28 hari usanga n'abatanga buhamya bamwe baritabye Imana ku buryo gutanga ubuhamya cyari ikintu kitoroshye mwigeze kubigarukaho yego nibyo ntabwo byoroshye nyine avuze n'ikindi ati hari n'abatakibyibuka neza kandi hari aha bari mu rukiko nyine barakubaza bakakubaza nkaho hari ibintu byabaye ejo bo ntibitaye kuri ibyo iyo ujijinganyije bashobora kubifata yuko bafite ukundi kuntu bashobora kubisesengura ariko uko biri kose reka ngewe ziri amanza nazibaye nazikurikiye igihe kirekire arusha nagiye inshuro zirenze imwe nzi uburyo biba bigoye gutanga ubuhamya mu rukiko nka hariya ariko nzi n'uburyo usanga ubwunganizi abunganira baregwa baba barwana bikomeye n'ingingo zikomeye kugira ngo uwo muntu abe umwere nzi n'ubushinjacyaha nabwo ukuntu baba buri ku ruhande rwo kurwana kugira ngo nabwo bwerekane ko icyaha cyabaye kandi ukurikiranyweho yakigizemo uruhare ntibiba byoroshye rero ku buryo na kiriya Jean Damascene asoreje avuga ati hari aho yavuze ati rwose mfite umutima numva nanjye warumbabaje warugize ute ku buryo byateye nk'akantu kameze nk'urujijo mu bagomba gufata umwanzuro nibyo nari navuze na mbere hariya ni intambara nk'izindi ni intambara n'uruhare ko y'amategeko icyakurengera cyose ngo udafungwa uragikururuka kizana ariko nanone icyagaragaza ko nubwo ucishije make nubwo uri mu kagare nubwo utari mu kuvuga cyane n'icyagaragaza ko icyo gihe witwaye mu buryo bunyuranye n'uko urimo kwitwara imbere y'umucamanza nanone ni inshingano z'ubushinjacyaha kubigaragaza rwabereye kure kuva ikigaru rujya ipari hari kilometero zirenga 10,000 uciye mu kirere cyangwa zigeraho ngaho 607 si hafi ntabwo byari byoroshye ariko nanone niba bamukatiye imyaka 20 aracyafite iminsi 10 yo kujurira tubutse ko rutararangira buriya ashobora kujurira nanone bigakomeza ariko imyaka 20 nkurikije ukuntu bariya abantu bajya gufata ibyemezo bafasha umwanya wo gusesengura utuntu twose maranga mutima yagaragaye ibimenyetso impande zombi zagaragaje mwibuke ko ni systeme iri ngira ngo ntabwo nzi systeme baburaniyemo niba ari systeme ya common law aho buri kimenyetso uzanye nta kimenyetso gitungurana ugitanga kare abandi nabo bakitegura kuzagisenya burya rero muri iyo systeme imeze ityo iyo ubona umucamanza yihanukira akavuga ngo kiraguhama tugukatiye imyaka nuko haba hari ibyo bita indice sérieux de culpabilité akenshi nibyo urakoze cyane barorereka tugaruke ku ngingo twari turiho igaruka kuri gahunda y'iterambere ry'ubucuruzi n'ishoramari muri francophonie cyangwa se mission économique et commerciale de la francophonie mwabigarukagaho muvuga icyo bisobanuye kuba umuryango nk'uyu uhindura niba navuga ngo approach uyu munsi diplomasi ikabiri kwibanda cyane kubijyanye n'ubucuruzi ishoramari n'iki nakuraha n'iki bo banyungukiraho ariko mu buryo bujyanye n'ubucuruzi mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri abo
abashoramari babanje kugirana ibiganiro na bagenzi babo bo mu Rwanda ndetse n'inzego zishinzwe iterambere ry'ubucuruzi n'ishoramari bagaragarizwa amahirwe ari mu Rwanda. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Beata Uwamariza Habyarimana we yavuze ko aho u Rwanda ruherereye n'uburyo rworohereza abashoramari arandi mahirwe akomeye nayo akwiye kubyazwa umusaruro. Iyo umuntu aje gukora ubucuruzi mu Rwanda ntabwo areba isoko rya miliyoni 13 z'Abanyarwanda. Areba isoko akareba miliyoni 120 zo muri ESC, akareba 170 ziri muri ICAS cyangwa se Communauté économique des Afriques des États d'Afrique centrale, akareba izihari mu gufata iya mbere muri SECAF. Ibyo nabyo bituma iyo abacuruzi baje azaje gushora imari aho kandi anavuga ati nzacuruzanya nandi. Iyo ugereye isoko aba afite automatiquement aba ari isoko rigari cyane. Ibyo ni ibintu dushyira imbere kugira ngo biborohereze. Undi mwihariko w'u Rwanda ni ease of doing business cyangwa se ukoroheza umuntu gukora business. Tukamwereka uburyo ashobora gufungura kampani ye vuba, uburyo hari imisoro asonerwa ku bikoresho yakenera kuzana, uburyo logistiki ishobora kumuhereza kubigeza hirya no hino. Ariko icyagaragaye ni uko izi misiyo z'ubucuruzi zigira umusaruro mwiza. Ati ntabwo areba gusa u Rwanda aje gushoramo imari ahubwo areba na ya miryango barore areba na ya miryango u Rwanda rurimo haba EAC n'indi miryango itandukanye. Ati ariko none agaruka ku mwihariko w'u Rwanda, umwihariko w'u Rwanda mu korohereza ishoramari. Yego, arabivuga nk'ubishinzwe kandi birumvikana ni ubiba mu munsi ku wundi minisitiri w'ubucuruzi ujya gushora imari ahantu areba utuntu twinshi. Areba politiki ihari, areba umutekano uhari, areba isoko ry'imbere mu gihugu birumvikana ariko siryo cyane yatindaho ryonyine, ariko akanareba n'uburyo bizamworohera kuba yacuruza naho hose yavugaga mu karere. U Rwanda runtekereza ko ibikorwa remezo rwamaze kubaka no kuba rufite n'iyo ndege iri bushobore kuva i Kigali, ubu Rwanda yiva i Kigali ikajya i Bujumbura, Rwandeya ijya Kampala, Rwandeya ijya Dar es Salaam ikajya Arusha, Rwandeya ijya mu minsi yashize yajyaga Kinshasa na Lubumbashi na Goma. Bizagaruka ntabanzi bahoraho muri politike, icyo ngibyo hari igihe abantu bavuga ibintu ukabona n'abana muri diplomasi na politike. Buriya nta mwanzi uhoraho muri politike, uko byari byaje bikagenda neza bizongera binagende neza, n'abantu babikora. Ijya no hirya gatoya za Rusaka, hirya za Brazzaville, Libreville n'ahandi. Umunyemari rero areba nayo mahirwe yo kuvuga ngo nimbikorera i Kigali kubigeza aho hose bizanyorohera. Ese abava aho hose bo baje no kubirebera i Kigali bo bizaborohera kugera i Kigali? Iyo akoze iyo mibare yose agasanga kuva bira ministre no biri umunyamabanga wa mukuru wa Francophonie yavugaga ngo abacuruzi 125 kuwa gatanu baje n'indege bavuye Libreville baza i Kigali. Icyo ni kuvuga ngo umushoramari ibyo byose arabibara. Ese ni inkorera ibintu i Kigali umuntu akabikenera ari Libreville bizamworohera kuza i Kigali? Yasanze igisubizo ari yego, aravuga ati Kigali ndahajya nahabengutswe kubera impamvu izi n'izi, baranyorohereza kwandikisha kampani, baranyorohereza umutekano w'ibyanjye urizewe. Ejo bundi Perezida wa Repubulika niwe wabivugaga muri Business Forum yaravuze ngo ndabizeza ko ifaranga ryose muzashora hano ntabwo ntimuzicuza. Icyo rero burya ni ubushake bwa politiki ariko buba buvuye ibukuru. Burya ntugire ngo niwe wababibwira, ahubwo ababwira n'abo bose bashaka kuzaza bayafite ariko baza ngo tuzayashora he. Iyo babonye umukuru w'igihugu uvuga ngo ntimuzicuza kuyashora barayazana. Nari mbigarutseho abashoramari baje bagiranye ibiganiro na bagenzi babo bo mu Rwanda. Iyo tuvuga ibijyanye n'ishoramari muri iyi miryango itandukanye u Rwanda rurimo, hari n'abashoramari hari na bagenzi babo bari hano mu Rwanda, bakwiriye kwakira gute nimba navuga ngo aya mahirwe ariko nanone mu bijyanye no kuyabyaza umusaruro? Ubwo si na Francophonie gusa, n'iyi miryango itandukanye Rwanda rurimo ni ibihugu bitandukanye nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ajyamo bitandukanye agira ngo yagure aho umunyarwanda yajya gakorera. Uravuga uti amahirwe bayakira gute? Ibi bihugu byose baroravuze bigiye bifite ibintu bikizeho kandi bibura muri kano karere. Urugero ni nka koto na kakao
nakeka ko uretse Tanzania ifite kakara uretse Tanzania ifite cotton ku rwego narwo rucumbagira nta kindi gihugu gifite cotton kandi twese dukeneye ibiringiti dukeneye amakote y'imbeho dukeneye imyenda gahunda yo gukorera imyenda mu Rwanda urabizi by'ikeneye so wareba kakao ifite isoko ryagutse muri East Africa Congo ejo yatanze impapuro ziyemerera kuba ikindi gihugu no kuvuga ngo iby'ubunyamuryango muryango byo byarangiye ni drapo ryo ryazamo no kuvuga ngo n'uwundi mubare w'abantu wagutse bivuze iki rero bivuze ngo abacuruzi bacu bakagombye kwiga isoko bakamenya n'icyo barizanaho bakamenya uko babihindura bakabikora kugira ngo bisakare ku isoko biri transforme ntago tukira akarere kakagombye kohereza raw material iburayi akakao ngo ugiye gukora mu shokora chokora igaruke muri Afrika ndibuka ko kera Nescafe niyo yari kawa wasangaga mu biro by'umuntu wese wiyubashye ukomeye hano Kigali kawa bita kinunu kawa bita amazina makawa menshi usigaye ubona ko atakiri ya makawa akorerwa iburayi so izo produits zose reka turebe ukuntu dutangira kuzitransforma umuntu avane bimwe muri Bene Gipamba arizana rikoreme imyenda hano imyenda isakare ku isoko ry'amahanga ni ikise Bangladesh turusha mu gukora imyenda yo ku rwego rwo hejuru ijyanwa mu masoko ya za Canada na Amerika so abacuruzi bacu baguke ba ntibarebe bya bintu bitoya batangire babone ko connection none irahari cargo zirahari Rwanda yatangiye gutekereza uburyo cyakora cargo kwibona ko ari amahirwe agomba kuva mu bihugu bimwe ajya handi ibi bicuruzwa bigomba kuva mu Rwanda bijya ku isoko mpuzamahanga abanyarwanda ariko nabo noneho batangire bamenye ngo bari gukora isoko ryagutse kuba umukino uri guhinduka mu bucuruzi imyaka 10 iri imbere iraza kugaragaramo intwarane mu bucuruzi kuko hagiye kuza competition igaragara abacuruzi bo muri West Africa ntago ubundi basanzwe bamenyera atmosphere ya business yoroshye ahantu amenye ngo itari kintu yazishyura umusoro uyu n'uyu imwe na rimwe revenue yabanje no kumwibutsa kugira ngo itamutungura ntago bimenyereye ntago amenyereye ko ikamyo iva Dar es Salaam ikagera I Kigali nta trakaseri so mbaje kuza ari benshi abanyarwanda rero niba shyira ibirenge hasi bakore baguke reka duhindure ingingo tujye mu mibereho myiza y'abaturage tubihuza n'ubuzima uyu munsi inteko rusange ya Sena iyo yasabye guverinoma gukemura ibibazo bikigaragara mu mitangire ya serivisi mu bigo by'ubuvuzi n'imivurire y'indwara zitandura mu bigo nderabuzima tirabura kubera ko Rwanda Medical Supply dakorana neza n'ibigo by'ubuvuzi ariko ntabwo ubona neza iyo mikorere itameze neza kuko ibigo by'ubuvuzi niba bisaba imiti muri company ntekereza ko byaba mikoranire itanoze iyo company yaba ifite imiti kanga kuyibaha naganiriye n'umuyobozi wa CHK yigiye yambwiye ko usanga bishyuza RSSB amafaranga n'ubwo ngo entre mes 2 milliards icyo gihe ba bantu babumva ko bitaro bikora gute hari ikindi kibazo cy'inyubako zishaje nyako wa president wa Sena ikibazo cy'inyubako zishaje ugiye muri CHK hari ahantu winjira ukabona igiparafo cyaratobotse kirenda kukugwira muzajyemo mwese murebe iyo bakubwiye barakubwira ngo ingamba ngo ibi bitaro biri hafi kwibuka ariko se anatanga hagati aho ngaho meanwhile ubuzima bw'abantu buhangirikira burangana gute kuko ifo kiriye ni solution provisoire wenda bavugurure cyangwa barebe ukundi babigenza ariko ntabwo bavuga ngo aba bantu bose nta kibazo nubwo bari mu mwanda turi hafi kwimuka ibibazo bigaragara mu bigo by'ubuvuzi ndetse n'imivurire y'indwara zitandura wabyumvise ibyo bavuga baro reka mpere kuri kiriya honorable senateur Vode Uwizeyimana sorejeho cyo kuvuga ngo harahugira ugasanga mu nzu z'ibintu kwa muganga niho hari inzu zishaje harahandi twari tumenyereye ubundi za wabaguzi ko nibinzi ishaje hakorera iyi service ariko barivuguruye barabiretse uyu munsi bari mu nzu nshya nziza n'ibitaro hari ibishya biyagirana bimeze neza ariko hari n'ibishaje bikuze kandi ugasanga byakira benshi ariko ntabwo nahibagiwe nta n'impamvu yo kuhatsinda muribuka inzu zahoze ari z'ubutabera ubu nogiraga bagobate hura ni ku rukiko
yego rugasigara rutinyirwa ko rufunga abantu cyangwa rugirarute ariko wari wa rukore rukumva watunga gatujwe butari kiri yanzu ntiyari kwikuba ibamo abantu bicyubahiro gikomeye nk'abacamanza aho barabivuguruye ibyo ngivyo byarakunze nibitaro hari byo ubona ko ukabona nibyo bisigaranye inyubako zikuze ariko reka twivugire icyo baganiragaho cyane kijyanye ariko nizo nyubako aho bishoboka zavugururwa kandi birakorwa hamwe na hamwe ko ibitaro wenda ufashe nk'ibi bya CHUK ubona ko harimo inyubako zikuze bishobora kuba bigoranye ibyo simbizi reka tuvuge kuri kira kimiti iyo uwumva urwego nka Sena ruvuga ruti ibigo imiti irahari ariko ikibazo iyo bayitanze abayihawe ntibishyura vuba bavuze ko bambura ariko bavuze ko harimo amamiliyari n'amamiliyari y'imiti ngira ngo no muri bya bi no muri ya raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta bibintu bakunda kubigaruka imikorere y'ibitaro bitinda kwishyura ariko nanone nakwifuje kumva abanyakubahwa batubwira ubushakashatsi bafite bugaragaza impamvu ibitaro bishobora kuba bikererwa bitinda kwishyura kwishyura babahaye imiti kugera ubwo batangira kugenda biguru ntege mu kuyibaha nuko ushobora gusanga ariko bizakenera ubushakashatsi ushobora gusanga natwe abagana ibitaro kujya kwivuza hakirimo ibindi bibazo muri buki gihe ikibazo kigeze kubaho cy'abarwayi bafatirwaga kwa muganga akajya kwa muganga bakamuha serivisi igihe cyo kwishyura cyagera ati jyewe ntayongira nta mafaranga agira uko mundeba nta mafaranga ajya ngira ibyo rero dushobora gusanga twavuga ngo abo bafite imiti kuki bayitsimbararo kandi imiti ikenewe mu bitaro ibitaro byo bikavuga ngo tubavuye kenshi batatwishyura cyangwa se mwaratubwiye ngo nitubavure kubera ko kwa muganga bakwiye kuvura babana nabirahiriye indahiro ya ni Hippolyte ni Hippocrate n'indi babarabirahiriye ko uzabagana wese bazamuha serivisi hanyuma ibindi bikaza nyuma ariko babo ni ugukiza batabaye ubuzima n'ugutabara ariko nubwo batabara ubuzima birahindukira bikazamo business nyine bakabaza ngo ntimutwishyure abo bantu rero batishyura ibitaro bari mu batumi ibitaro nabyo bitagira impuhwe muri ibyo bibazo rero akazi kagera kuri wowe nanjye nibyo mu bibazo rero bagaragaje harimo ibijyanye na serivisi z'ubwisungane mu kwivuza nabikomoje bugeze kubikomozaho ariko kandi bavuga n'amavuriro agifite ibirarane n'ikigo gishinzwe ubwiteganyirize RSSB ibitaro wende kijyanye n'inyubako zishaje yakigarutse ariko nanone waruvuze uti bamwe baratsimbarara kudatanga imiti ibitaro wenda nabyo ntibyishyuwe tuhita tunabihuza n'iki kibazo cy'amavuriro agifitiwe ibirarane binini evode yabigarutseho turebe ibintu mu kuri uturere dusigaye mu mihigo dufite twirahira ko umuhigo wa mituelle de sante uri kuri 90% abaturage bose baratanga mituelle umuturage wese muganira abenshi akubwira ko mu bimwe mu biba bimuraje ishinga mu mwaka ari ukwishyura mituweli so abaturage amafaranga baratanga ahavuzwe RSSB niho nshaka kureba kuko RSSB irabona amafaranga nayo yibajije muri mituweli de sante simpamya ko bavuga ko nta karere katayiha amafaranga kuko niba uturere twose tuvuga ko abaturage batanze ku gipimo cya 90% kurenza kuvuga ngo amafaranga uturere dufite aho tuyatanga ni muri RSSB icyo gihe rero RSSB n'ibivugwamo ahubwo twavuga ngo amafaranga agera muri RSSB niba ataza kwishyura Rwanda Medical Supply niko ikigo cyitwa kugira ngo gitange imiti ahubwo ntabwo haba harimo ikibazo hagati y'inzego ebyiri rumwe rutarekura amafaranga narwo rukanga kurekura imiti kuko ruriya rwego ariko se ruriya rwego ntabwo rwarekura imiti njyewe ntekereza ko n'abadukurikiye tubafashe umuturage akwiye kwimwa serivisi ngo hejuru yo kuvuga ngo RSSB ntiyishyuye none se baro reka nkwereke icyo kigo cyo nikimara gutanga imiti ku ideni kizasubira kugura imiti amayahe mafaranga ku isoko mpuzamahanga ndi ku ruhande rw'umuturage warwaye wagiye mu bitaro yego kwa muganga bakwiye kumubwira ngo nta miti ihari ariko akazumva mu makuru nk'aha ngaha bavuga ngo yewe ngo burya imiti yakabonetse ariko ibitaro cyangwa akarere simbizi bari bataratanga amafaranga mwatanze muri RSSB icyo si ikibazo gikwiye kuba gishakirwa igisubizo ahantu umwe ariko umuturage ntakigiremo umuntu umwe uramugongesha indahiro uwo ni umuganga utsindagirisha indahiro ko agomba kuvura yarayirahiye ariko yarayirahiye umuturage aho bagraduate arabirahira
ariko mu bijyanye na business ariko in terms of business umuntu uri buhi imiti uri buguhi imiti nawe ntazasigara yishyuza mu mapuro gutyo gusa ngo stoke imiti ishire akwiye kugira ubundi buryo dorokuru yakwishyuzamo batakwishyura hakagira izindi nzego yiyambaza zikamufasha kwishyurwa ariko sinakwicara ngo uvuge ngo noneho cyakigo gifite imiti yifunge au contraire ibitaro byakagombye kuba muri logistic system yabo bavuga ngo dusigarana stock ya 15 kwijana ihoraho iri standby yo kuvura abantu mu gihe turimo kwaka indi miti nibicari bavuga ngo imiti yadushiranye ngo twabuze imiti ikigo kigomba kuyiduhereza cyarayitwimye kwa iyo imiti yarashize byo byakagombye kubi ihame muri system ya stock y'ibitaro ko buri gihe bagumana 15% ya stock y'imiti yabo mu byo guverinoma rero yasabwe harimo kunoza imikorere n'imikoranire y'ikigo gishinzwe gucuruza no gukwirakwiza imiti ndetse n'ibigo by'ubuvuzi mu gukemura ikibazo cy'ibura ry'imiti no gufasha abaturage isabwe yasabwe kunoza imikorere n'imikoranire y'ikigo gishinzwe oya yasabwe ako kantu dashubiremo ne yasabwe guverinoma yasabye guverinoma kunoza imikorere n'imikoranire y'ikigo gishinzwe gucuruza no gukwirakwiza imiti n'ibigo by'ubuvuzi mu gukemura ikibazo cy'ibura ry'imiti ariko nanone no gufasha abaturage kubona imiti bataboneye kuri farumasi za leta bagahabwa uburenganzira bwo kwibona none se kuki ntana ahubwo RSS bisabwa gukorana na n'icyo kigo gitanga imiti bakareba ama invoice atarishyo ariko ngira ngo nzo bavuga abona abasenateri Maurice mu mushingano burya z'inteko ishinga amategeko harimo gukurikirana ibi byose no gutanga inama cyane sena yo burya natanga inama cyane igina inama ro niyo yari kwiriwe nicyo baravugwamo amafaranga haravugwa nicyo bakoze ariko tuzamenya dute ko ibi basabye uwo babibwiye yabyumvise kandi yabikurikiye aho rero niho tuvuga ngo ye bicaye barabiganira abanyamakuru bari bahari nabo barabituzanira babitubwiye turi hano ariko hanakenewe kumenya ngo ese hari deadline hari igihe runaka cyo kuvuga ngo iki kibazo kiramutse kidakurikiranwe mu maguru mashya dore ingaruka mu gihe cya vuba n'icya kera aho ngaho niho ntekereza ko kugira ngo ikigo gifate icyemezo vuba ngo mwebwe ntitubaha imiti buriya nuko ari ikibazo kiba kimaze igihe yes ni ikibazo kiba kimaze igihe kandi nawe bareba bakavuga ngo ninyitangara rirongera ribirindi deni rekuvure mizangora rega umuntu yahora guha ideni ubu mushyiramo nanone umutwaro wo kuzagaruka kukwishyuza reka turebe uko bizagenda reka turebe uko bizagenda mukomeje cyane cyane ku bijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'inama ziba zatanzwe cyane ko iyo wamugani ikigo nk'iki kivuze ngo ntabwo dutanga imiti aba ari ikibazo kitaje uyu munsi kimaze iminsi bo barabizi buriya bazi impamvu bafashe icyo cyemezo ushobora kuba baratakambye ubwo nuko tugiye muri za hipoteze ushobora kuba baratakambye bati nyamara turabaha imiti ntibatwishyure wenda n'abandi bakavuga ati nimwe mwihanganye ni amagara y'abantu turimo kubungabunga ariko rero bakavuga ngo kugeza ryari rero ufite igisubizo cyabyo reka dutegereze guverinoma yasabwe kubwira abo bombi ngo uyarishyuza uyu yahawe serivisi ariko abaturage turi aba guverinoma tugomba no kuvurwa ibyo bintu byo kuvuga ngo ndajya mu bitaro bavuge ngo kubera ko ibitaro bitishyuye nta miti ihari kandi imiti hari ahantu iri ubundi dukwiye kuba tubibaza guverinoma bivuga ngo umuturage ntakwiriye kurengana ntibibaho